nyina saze naragendaga gusimvura kamitira bakankubita hano bose ngeze bakaje bankubita hanyuma mu muhanda bakankubita imvura kanyagi kamitira nuko za kureje zirantura zijya kumvuza nyine mitamendo ku muntu muzima ariko nyina hashiraga igihe nko mu myaka nk'ibiri nkongera nkarwara ngasubira indera nava nkongera nkagaruka nka muzima igihe cyarageze rero mba muzima burundu guhera 2017 numva ndi muzima kubera gusenga nyine bandoze ibisazi mfite umwana w'umwaka n'igice abandi babiri mbabyara nsaze Yesu ashimwe kuri wowe ukurikiye Himbaza TV nizere ko mukomeje kumererwa neza kuri uyu munsi turi kumwe n'umumama n'umukozi w'Imana agiye kutubwira ubuhamya bw'iby'Imana yamukoreye agiye kutwereka gukomera kw'Imana tujye kuganira ku ijambo ry'Imana ni byinshi turaza kumwigiraho reka tumwakire atwibwire amazina Haleluya Amena Nitwa mukanguje telefone ya Yego Ndo mama w'Imana yakijije ibisazi ubwo nkabashima Imana ko yankijije ibisazi Amena telefone umwari mumeze mute Turashima Imana Murashima Imana nubwa kangahe abantu bagusuye bafite ibi bikoresho Nubwa mbere Eh ubwo nubwa mbere ugiye kujya kunsakaza amashusho hanyuma hari byinshi Imana yagukoreye twifuza kuganira ariko ndagira ngo utubanze dusenge twiragize Imana udushyira imbere y'Imana kugira ngo Imana iyobore iki kiganiro tugiye kugirana Data twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunze riduhe none utubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare abaducumuyeho ntuho duterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amen Uwiteka Mana ikomeye Mana ishobora byose Mana yo mu ijuru Imana data Imana ikiranuka Imana y'amahoro turagushimye Mana turagushimye kubwo kuturinda kwawe waraturinze iminsi yatambutse uraturinda mu magana menshi wemera ko tubabagaragu bawe Mana suko twagukiranukiraga suko twari beza kuruta abandi nuko aradufiteho umugambi nyemera amasaha wongera tubabarira ibyaha Mana turebana amaso y'imbabazi utweze udutunganye uhagarika imbaraga z'umwijima uturinde gukora k'umwanzi kose urakoze Mana turagushimye kwa turinze katurindira igihugu Mana data wa twese uri mwijuru katurindira abavandimwe n'imiryango izina rya ni rihabwa icyubahiro amen Amen. Urakoze kudushyira imbere y'Imana. Hari umuntu umvisha uvuga ngo ndi umuntu Imana yakijije ibisazi. Ushobora kwibaza ese ni gute Imana yagukijije ibisazi? Ese Imana dusenga ibasha gukiza umuntu ibisazi koko? Ese byari ryari ubundi byagufashe gute ibyo bisazi? Byamfashe kera. Byari nka ryari? 95. Hanyuma duhe ubuzima wari uhabayemo ho gato sanku dusangiza ubuzima wari ubayemo icyo gihe uri umusazi niba ukibwibuka nyina saze naragendaga gusimvura kamitira bakankubita hano bose ngeze bakaje bankubita hanyuma mu muhanda bakankubita imvura kanyagi kamitira nuko za kureje zirantura zijya kumvuza nyina mitamendo ku muntu muzima ariko nyina hashiraga igihe nko mu myaka nk'ibiri nkongera nkarwara ngasubira indera nava nkongera nkagaruka nka muzima igihe cyarageze rero mba muzima burundu guhera 2017 numva ndi muzima kubera gusenga nabanje no kujya n'indera mu bitero by'indera nagiye ariko indera wajyagayo ukongera ugasubirayo muri make ntibyakiraga uwo wajyagayo koroherwa nkamaramo nk'amezi nk'atatu nkazongera nkazasha nk'imyaka nk'ibiri nkongera ngasubirayo Imana ikajya imbwira 2006 ko izankiza ikambwa izankiza aho nsenge hose ikambwa ngo izankiza ngiye kubona rero mbona 2017 irankijije ndi muzima wabyakiriye gute gukira ese abandi bantu bari bakuzi barabyemeye barabyizeye ko Imana yagukijije ibisazi ntago babyizeye barabanzaga bakajya bagenda ndacyarwaye ariko irambwira ngo ahantu basebe niho nzagutabarira rero ikajya inkirizaho narwariye umaze gukira ibisazi ese umurimo w'Imana
nta mbogamizi wahuraga nazo. Namamagaye 2-3 ngo ninge kwivugira nyine no kwikorera, kubera nta muntu wacu najya mbona ukora ibyo bintu byo kuzenguruka agenda asengera abantu cyangwa ajya mu bipango. Birabanza birantonda nyine, najya njyana nkabona ndageragejwe, najya ahantu nduzi nta mirimo nakoze mu rugo igaragara ngo nahinze cyangwa nacuruje, nanjye nkagenda numva ngira ngo n'uruzerero. Ariko ubwo igihe cyarageze nkajya mbona Imana nanjye katubwira ngo nimpamvu byanzaba mu byanyu nkagendera umwana akiga, nkumva ko atari uruzerero. Nyine nabigeragerejwemo cyane, rimwe nabwiriza nk'umuntu ejo ngashiduka numva nyine mbonyemo ko ndi nzerera, ariko nasanze atari kuzerera. Ni ukuvuga ngo wakoreye Imana muri ubwo buryo bwo kujya kubwiriza abantu mu bipangu, ku mihanda. Ese ni bwo buryo Imana yari yaguhitiyemo? Ni bwo buryo Imana yari yakubwiye ati kora umurimo wanjye muri ubu buryo? Nyine arambwira ngo yashyize kujya wambe cyigisha, nyine ngashiduka numva nagiye, nanjye sinanzi impamvu ngiye, ariko ngashiduka ngera ku muhanda, umuntu nkamuha ubuhamya, nkamanuka nkazamuka, ndimo ubuhamya nasize n'abana mu nzu, nkongera nkasubirayo. Iyi nka nimugoroba nyine nkaza ngateka cyangwa nkasiga inkono ku ziko, nkongera nkabihasanga, ngasanga rimwe byanashiriye, ariko ngakomeza nkagenda, ku buryo byagezeho bigatera ikibazo abantu tubana nyine babona ari ukuzerera. Ariko se umuntu ashobora kwibaza, muri icyo gihe wari umusazi, wari ufite abana, ntabwo watubwiye ufite abana bangahe icyo gihe? Wari ufite bangahe? Mfite abana 3. Nyine bandoze ibisazi, mfite umwana w'umwaka n'igice, abandi 2 mbabyara nsaze. Mbabyara usaze? Ariko ba papa wabo urabazi? Irabanderesha gutyo, n'ingena nabirereye gutyo. Hanyuma babagaho bate muri icyo gihe wari umusazi? Ibyo rero byumvikana nta n'akazi wari ufite icyo gihe. Nabasigaga gutyo nkigendera nyine Imana ikoresheje akabohereza ibyo kurya. Ubu kugeza uyu munsi najyaga mva mu bitaro, umuntu akambwira ngo nimfate abana njye kubaragiza. Noneho nkavuga ko umuntu yampaga akazi kubera abana, cyangwa umuntu akaba yampa na senkisa kubera abana, nimara gusiga abana nzasigara nitwa iki burundu? Ngumva nzamba umusazi burundu nyine ngumana abana. Ugumana abana bawe? Ndatangira mbwira Imana ngo mpa akazi gatunga abana, mpa akazi ko kujya nikorera ibishingwe. Nta nikorera ibishingwe buri mu gipangu, Imyaka 6. Imyaka 6. Ibyo bitunze abana 2013 irambwira ngo shyira hasi ibishingwe nzakwitungira. Ubwo rero uburyo intunze bose ndabusobanura mbona nteka. Ubu kugeza uyu munsi uri umumama ushima Imana, uvuga ibyo Imana yakoze. Imana yankijije ibisazi, nyigisha kwigurira umwenda, ubundi niguraga ibyo kurya gusa. Kaba yambwira kujyana umwana ku ishuri, iminirivaresimbe nayirira ikindi kintu nkamenya kuyijyana ku ishuri. Nibyo gusa, ntiwari uzi kugura umwenda kugira gute? Kugeza uyu munsi rero ubayeho gute? Ese gusenga Imana uri muri situation nk'iyo ngiyo, abantu bakikwita umusazi, byo byari byoroshye? Nyine narabyihanganiraga. Hari naho nagiraga umuntu akambwira ngo igire wagisaze, nkahita mvuga ngo ingomba bararatowemo n'umuzima. Kubera ko umuntu utaraca mu bintu bibabaje, ntabwo wamushyira mu bibabaje ngo wumve arabyakire. Nyine abantu benshi babikundira icyubahiro cyabo, ariko yagucisha mu gisuzuguriro, nyine wumva nta n'ikindi kimeze nkabyo, ubyakira uko bimeze. Urabyakira? Ese urakomeza ugakora umurimo cyangwa uracogora? Oya, ndakomeza nkajya ku murimo, niyo wanambwira nawe ngo nazire ejo nkagaruka tukaganira cyangwa tugaseka mu gihe ngasenga nkigendera. Kandi wasanga no muri abo ngabo bagupingaga bavuga ngo uyu musazi gera hirya wagisazi we, wasanga hari ababonaga imirimo y'Imana? Batangiye kubona ko nsenga Imana, nyine ahita ngiye kugenda ihahira abana cyangwa bajyana ku ishuri, babibonamo ko ndi umukozi w'Imana. Kandi nyine nabo hari igihe bajyaga bohereza, bayirwaga nk'imyuke mu binka, bafata bibiliya nkabarambikaho nkabasengera, ngiye kubona mbona barakize. Ngo Imana yakugiriye ubuntu iguha niyo mpano yo gusengera abarwayi? Ujya usengera abarwayi cyangwa abantu bafite ibibazo bitandukanye bigatungana kandi bakwitaga umusazi? Ntabwo cyane kubwo icyo kibazo, nanjye mba nikubitaniye nacyo. Hari n'igihe ushobora kujya gusengera umuntu uvuga ngo reka musengera, abona bimwe bitarafatika, kumva nawe keretse cyane nk'icyo wagiye ucamo. Icyo mvuga nk'abo ngabo, kuko hari nk'ahantu wenda ujya nk'uko watubwiye, ushobora kuba ujya nko gukora ivugabutumwa, kubasengera, se bakakwita umusazi. Ese haraba Imana yiyereka muri ya masengesho wakoze bakabona imirimo n'ibitangaza? Ngo igiye kubisangira ngo yarantuma abantu bose bakagira ngo ndi umusazi.
ngo n'ahantu hose nyuze babazi kuri n'umusazi na n'umuntu kwita umukozi wanjye. Yarambwa ngo nigiriyeyo. Abantu yagiye bamwe bagiye bagira ibyago nanjye sigara numva ntinye. Kwa umuntu yigeze inuma yarambwa kugenda umubwire ndabanza nditinyira. Ngeze mbona nyine bamfashe nk'umuntu w'umusazi nanjye ndirukanga. Ndavuga ngo uzigireho mana. Ubwijyeyo nyine umuntu bahise bamwirukana ku kazi. Arangije barangiye bamwirukana inshuro nk'ebyiri eshatu. Ubwo nyine sigaye ntinya kubwira Imana ngo yigireyo numva bikomeye. Uburemera ukajyayo uko byagenda. Abantu nibave mu byaha kugira ngo bagirire neza. Tuve mu byaha. Ni ukuvuga nibwo butumwa yari yaguhaye. Nk'uko umuntu nyine umuntu wese akava mu byaha agakorera Imana kugira imuhe ibintu bizima. Kandi kuguha ibintu bizima ni ukubitegereza ntabwo ari uguhita ubibona ako kanya. Urabanza ugapimwa nyine ukanageragezwa mpaka. Ubwo bwari ubutumwa bw'abantu batuye isi bose cyangwa bwari ubw'umuntu umwe? Ibyaha gusa ni ibyaha mvuge kandi nta muntu utakigira. Okay, ni ukuvuga ngo abantu n'abadukurikiye bamenye ko kuva mu byaha ari cyo. Kandi ijambo rikambwira ngo ntimukiringire abakomeye cyangwa umwana w'umuntu utabonerwamo agakiza. Niko ijambo numvaga rihita rimbwira. Ikavuga nanone ngo dusabe imbabazi kandi tunazitanga. Ariko nubwo wacaga muri ibyo byose kare ndabyibuka mbere yuko dutangira ikiganiro rero mumbwira ko hari abo wasengeraga ingo zigiye gusenyuka zikongera zigasubirana, hari abo wasengeraga bafite ibibazo bitandukanye. Ni ukuvuga ngo Imana yaragukoreshaga. Nyine kankoresha ikangira ariko ntabyishyizemo ku buryo umuntu yahita ntungura ngo nkorera gutya na gutya. Yanyerekaga umuntu ngomba gushyira ibye. Ni ukuvuga yo niyo iguhishurira ikakubwira iti uriya muntu mugutumyeho. Kugeza uyu munsi uracyakora ubutumwa bwo kuzenguruka mu ngo z'abantu ku mihanda uvuga ijambo ry'Imana uvuga Imana? Yego. Ubona abantu babifata gute? Rimwe babyita ko ari ubusazi bujyana nyine. Hari abantu bajya baza bakadusanga ngo byararangiye ni umusazi ariko ngiye mba nzi ko nsera mfite Imana. Nongira abana na muriba na kazi k'amafaranga nkabona bayira barezi barakuze. Ariko ni numwa z'Imana, intumwa za Yesu nazo bazitaga abasazi kubera kugenda zivuga ijambo ry'Imana. Ntago ari wowe bitangiriye. Rero kwenda igipapuro nyine nabaga ngifite nabinyuzemo. Ariko nanjye byaranunguye kubwo yanjyanaga gutyo nashidukaga numva ngiye gusa muhamagara naje kubusobanukirwa nyuma nyine hashize igihe kinini. Kugeza uyu munsi ufite ibintu ushobora gusangiza abantu badukurikiye, vuga uti ibi bintu byanyeretse ko Imana ikora kandi ihambaye, ifite imbaraga zihambaye. Ibyo ngira ngo dusangize. Ngiye nabonye Imana ikiza. Ikiza. Kanakugaburika kanakwambika. Amen. Ni ukuvuga ngo aho abaganga bananiwe wabonye Imana ibasha gukiza. Abaganga nyine nabo baramvuye sinabaseka banyimvuye. Ariko nkajya mvangamo no kujya gusenga. Kajya imbwira ngo izashyiraho iherezo nyine ndakomeza ndategereza kugeza ejo bundi. Ese usanga rivuga butumwa abantu bakora mu mihanda kujya mu ngo z'abantu usanga hari ibanga ririmo, hari kihishe muri riravuga butumwa ku buryo Imana ishobora kugirira neza kubera uko kwitanga ukajya mu ngo z'abantu kuvuga ija? Ukoresha se nawe utabizi ngenda uko nyine ba nyiri ubwite bakabyiyumviramo cyangwa. Ariko wabibonyemo umugisha. Nyine usanze umuntu Imana iri gutanga umutekano mu rugo, umuntu yari agiye gusenya ukumva asubiyemo yumva numva ari umugisha. Mu gihe nk'umuvandimwe wawe cyangwa inshuti yawe yari igiye gutatana ikongera igasubirana, banumva ari byiza. Ubu maze kugira abana bangahe harya watubwiye? Ni bane? Njye ni batatu. Ni batatu, abana ni batatu. Umukuru afite imyaka ingahe? 27. Urumva ko bamaze no gukura. Kugeza uyu munsi bose muri abana mu rugo? Bana na babiri. Ubana na babiri. Undi umwe ubwo uwo mukuru niwe wagiye? Umukuru nyine yarashatse. Yarashatse. Urumva ko umaze no gushyingira. Imana yagize neza. Nawo ni umugisha burya.
Kugeza uyu munsi rero wowe n'abo bana babiri musigaranye mubayeho mute dusangize Sinabona ko mbese abana n'Imana ibitungiye Sinabona ko mbivu Uyu muntu avuga ngo dere mfite inka hari akava afite umurima hari akava afite diploma cyangwa afite ishuri menshi ariko ibyo byanjye nyine kurya hazaga intumwa zikarya zigahaga niko namwe yagaburaga ibihumbi bitanu bikarya bikanywa nanjye niko nabivuga namwe niko niki Imana ibatunze amen usengera muri hetorero sengera muri ADPR sengera muri ADPR mugatenga ni he mugatenga hanyuma niki wasangiza abantu bari guca mu bigeragezo nk'ibyo ngibyo waciyemo batari kwemerwa kandi bari gukorera Imana saba kwihangana nyine gisuzuguruka cyiyemeza kuko ibintu byinshi babikurwanya bijya ngo muri asara no mu rugo nti babakwije babajya ngo bagiye kuzerera nyine ujya kugaragaza amanota kera hashize igihe ngo n'imiryango ntacyo yagufashije imiryango ntago ariyo narebaga umuhamagaye okay. Ni ukuvuga ngo barasabwa kwihangana gukomeye cyane bakabicamo cyangwa umuhamagaro urakomeye ujya kuwusobanukirwa umaze igihe kinini amahirwe nagize ni ukwenda nari naranaciye mu bisazi bikagaragara nk'aho ntabayinzererezi burundu nyine ariko ubundi umuntu imubwiye ngo ndakumanuye ngiye kukwigisha n'ibintu bifata igihe bifata igihe ukanihangana ibigeragezo byose bikakunyura paka Imana yize ya ni ibintu bitoroshye kuva kwa shitani ujya ku Mana hano hagati n'ahantu hakomeye cyane wigira nta na kimwe kiba kikwitayeho nyine mwikubitira abashaka kugusubiza inyuma imbere utaremerwa n'ahantu umuntu aruhira byahata nawe wahahuriyemo n'intambara zitoroshye nibwo nakataga nyine ngaca ku rusengero nkaya njya kutwara ibyo bishijwe kavomera abantu nakora ubudiyakoni ngakoropa amatuwarete gutyo ariko Imana yabigwereye mu mugisha nyine mbona ntacyo narimbaye ntacyo warubaye ni ukuvuga ngo umuntu wifuza ko mwasengana wifuza ko wamufasha gusenga cyangwa se wifuza ko namuganiriza ku buryo Imana ikora imirimo n'ibitangaza ese yakubona gute ufite telefone ndayifite duhe nimero zawe wenda mbere yuko dusoza uraza no kudufasha usengera abantu batandukanye barimo baradukurikira muri aka kanya uraza gusengera abantu bafite ibibazo hari abantu bari mu bigeragezo nk'ibyo ngibyo wari urimo hari abantu bafite ibibazo bitandukanye uraza kudufasha nabo basengere ariko wabanza ukatubwira umuntu akeneye ko musenga n'Imana akeneye ko umufasha gusenga cyangwa se aguha icyifuzo ngo ugisengere dore ko n'Imana yaguhaye umugisha yaguhaye impano yakubona gute duhe nimero za telefone 07 8 2 89 40 40 okay. Izo nizo nimero umuntu ashaka guhamagaraho ukamufasha gusenga mugasengana Imana gira inama rero ugira umuntu urimo araca mu bigeragezo nk'ibyo waciyemo warugiye gucogora warugiye kuva mu gakiza n'umuntu avuga ngo umugabo aramutaye akagenda arira ngo umugabo yamutaye nkavuga ni yewe fata icyo cy'ubucoge guteka ubanze wige ni ukwiga mu mana nyine ntago Imana ibishaka ibintu bishyigikira nishyira hari igiti kakizamura cyonyine pana kwegamana na mukuru wa cyana mwene nyoko kwegamana mu mana bibaho zikakwigisha wenyine ku buryo bibagirwa ahubwo bakazaza nyuma amaze guhagarara neza pana kuvuga cyagiye ngo mpite impungira kwa kanaka ngiye kuba igushyira hari kabanza ikagukaranga kavamo wemeye mu mana nta bintu byo kwegamana use ko najyaga mva mu bitaro bakambwira ngo njye kuragiza abana nkiyangi nkavuga ngo sinakitengira abana mana ngo mbafatanye nuko satani yabishatse ko ntabagira bwacya mu gitondo kajya umutima wo kugenda ngo ibishingo bikoraga umunsi bikoraga rimwe agenda ujye ubyikora kabiri urabona ikiro cy'ibishyimbo n'ikibirazo rya nkagenda gutyo mpaka ari ku muntu nyine abona nta kintu nabimbaye Imana igenda idusanga aho twibereye
ni ukuvuga ngo aha ngaha nkuyemo n'isomo cyangwa se n'abandi babyeyi bagakwiye gukuramo isomo ry'uko ushobora gukora akazi kose gashoboka abana bawe ukabatunga ariko ntiwemere ko satana gutandukanya n'urubyaro rwawe narakubitwaga none anakubyirira igihe b'ikibazo kawe ukihangana ukamara ngo utumve ariko gahira umwana nyine kugira ngo areko yajye aho kugira ngo wemere gutandukana nawe narabagumanaga nyine nkikora ibyo bishimwe ndavuduka abagabo bose ndabihurana nzagumana abana banjye ndemera nigira mu mana nyine yambwira ngo ubwo utankojeje isore nanjye ntazo nzagukora ntazo nzagukoze ngo nanjye ntegereje ubushake bw'Imana kandi koko Imana yakweretse ko utayikojeje isoni ntago nayo yagukoze isoni ngibyo rero ngo ubwo ubuzima bw'umukozi w'Imana tujye gusenga tujye gusengera abantu bari mu bigeragezo nk'ibyo wari urimo ubasabira imbaraga turanasengera abantu bafite ibigeragezo bitandukanye bari mu ntambara zitandukanye uradufasha uradufasha ubasengere kuko urabizuza uburemere bwa ubu hari umuntu yigeze kunuma ngo ninjye kumubwira ngo yihane Imana imugirire neza arambwira ngo ubuzima mbamo rwose umwana wanjye arya ruko nasambanye yiga nasambanye ngo se nabireka nkakora iki numva mbuze ikintu mpita mubwira ngiye ubwo icyo gihe najyaga njya no gutora inkwi ahantu hose nkemera ngatora inkwi ngatekera abantu benshi barabizi intore inkwi nikora nibyo bishingwe ibanderesha gutyo nyine none yangize umuntu muzima ntago nteka igikoma ngo nkivange n'isombe ndayishima higejeje mbese yakuteka igiso igikoma ukavanga n'isombe rero n'urugero buriya iyo warwaye ubwenge wabwagi no kubishaka nago muri icyo gihe cy'uburwayi uwo muntu se Imana yagutumyeho byagenze byarangiye bito umuntu nta kintu nabashije kumubwira nabwiye Imana mana nanjye ibyo bintu uzaba byisobanura nta muntu wapfa kubyemera umuntu wapfuye kubaho mu buzima bufashwa n'abandi kugira ngo uzamubwire ngo tegereze Imana nta n'ubushobozi wowe ufite bwo kumubwira Imana ubu utarakiranuka ngo ugere ubone imigisha yaho ni ikintu gikomeye guhita umubwira ngo rindira kandi nawe nta bushobozi ufite bwo kumufasha buriya wenda uraza kudufasha nawe tumugereho wenda nawe tunamuganirize turebe uko bimeze ariko Imana izamugirira neza niyo mpamvu ngira ngo usengere hari n'abandi noneho utarabasha yari yarambwiye ngo nkugize icyigisho incisha muri ibyo byose ariko ifite abari kubyibonera nyine ifite abarimo barabireba nibyo niyo mpamvu ngira ngo umfashe dusengere abo bantu urumva ko hari abantu baremerewe hari abantu baremerewe niba umuntu ashobora kuvuga ngo njya ruko nasambanye abana banjye babaho cyangwa se ishuri baryiga kuko nasambanye urumva ni ikibazo gikomeye abantu bararemerewe cyacya ngiye kudufasha kubasengera rero witeka mana nkuru Mana y'icyubahiro data wa twese uri mu ijuru Imana ishobora byose Imana ikora imirimo n'ibitangaza Imana ikuraho imisozo kayihindura amataburera nyiringabo urakiranuka uri mwiza uri data wa twese nyemerera aya masaha wongera utubabarira ibyaha byacu wabarira ibihugu byose wabarira ababituye utatanye imbaraga z'umwijima zose ibitero by'ikuzimu bitatanye uduhe kunyurwa no kwabishatse kandi umwana uduhe kwiyakira uko turi uwiteka nyiringabo uduhe kwihangana bikomeye mu gihe kingana nk'iki Kandi duhe kwizera mana ko ari Imana ishobora byose urakoze cyane kuko ubyumvise tukweretse n'ingo ziri gusenyuka hirya no hino mwami kubwo kutanyurwa uwiteka nyiringabo turazikweretse kugira ngo urengere abantu bawe nyakubahwa utatanye ibahiga by'ubwoko bwose utatanye imbaraga z'umwanzi utatanye imigambi ya satani ku ngo mana utanga ubwenge mu gihe gisa nk'icyo duhe kunyurwa n'ibyo dufite utwambike imbaraga zo kunesha no kugenda hejuru y'ibigeragezo urakoze cyane kuko ubyumvise tubigusabye twizeye mu izina rya ryera amen urakoze cyane imana iguha umugisha kandi imana ikomeze kugukomeza no kugushyigikira abantu batandukanye bifuza ko mwasengana imana nimero twazibahaye wazibahaye baguhamagara ukabafasha gusenga urakoze cyane imana iguha umugisha amen